Muraho neza abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, aho muherereye hose twizere ko mukomeje kugenda mugira ibihe byiza musoza umwaka wa 2024 neza, mwitegura kwinjira mu mwaka wa 2025, dore ko hasigaye iminsi itagera kuri 15 yonyine tugahita tugera mu mwaka wa 2025. So rero nkubwira nti Happy New Year 2025. So uyu munsi rero twe tukaba twigarukiye n'ikiganiro Inzira y'Umusaraba tuganire show, aho tugiye kugaruka kuri filime yacu Inzira y'Umusaraba season ya kabiri kuri episode ya 36 ndetse na episode ya 37 ya filime yacu Inzira y'Umusaraba. Episode ya 35 ya filime yacu Inzira y'Umusaraba yaje kuba irangira, ibyishimo ari byinshi cyane ku bakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, bitewe nuko filime Inzira y'Umusaraba yari imaze igihe umuntu bita Cyusa na Iribagiza badahura. Umuntu bita Iribagiza bari baramufungiranye, hanyuma na Cyusa ibyishimo bye murabizi ko ari Iribagiza. Igihe Iribagiza atabonye Cyusa, murabizi ko nta byishimo Cyusa yabona. Guys, umuntu bita Cyusa yaje kuba ahura na Iribagiza, ibyishimo biba byinshi. Abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba barongera barishima, baranezererwa kubera ko ibyo bari bamaze iminsi bakumbuye kubona umuntu bita Cyusa ahura na Iribagiza byaje kuba byaba. Gusa amatsiko aracyari menshi cyane ku bakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, aho umuntu bita Rugema akomeje kugenda yataka umuryango wo kwa Cyusa, avuga ko byanze bikunze bagomba kumwishura 3 miliyoni n'igice z'igihe bamaze bamubera mu nzu. Na papa Cyusa nawe agakubita agatoki ku kandi avuga ati ngewe ndaza kukwereka ko ndi umugabo, izo 3 miliyoni n'igice uri kuvuga nge nziguhaye naba ndimbwa. Guys, n'umuntu bita Rugema ati nanjye ndaza kukwereka ko ndi umugabo, ayo mafaranga utayampaye naba ndimbwa. Abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba bakomeje kwibaza ngo amaherezo araza kuba yahe. Ese umuntu bita Rugema baraza kumwishura cyangwa umuntu bita papa Cyusa arakomeza kunangira ko adashobora kwishura umuntu bita Rugema? Ikindi kintu abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba bafitiye amatsiko bakomeje kugenda bibaza niba umuntu bita Kamarade na Emile baraza kubona Iribagiza bakamuha umuti. Guys, murabizi ko umuntu bita Kamarade na Emile ahantu bari kugenda bihishahisha kuri kiriya gipangu cyo kwa Rugema. Guys, bari kugenda baneka uko bashoboye kugira ngo barebe ko baraza kubona Iribagiza bagahita bamuhereza uriya muti, hanyuma agatangira kugenda yibuka ibintu byose. Ariko ubwa mbere ngira ngo mwarabibonye ko baje bagasanga umuntu bita Iribagiza aracyafungiranye, bagatuma umukozi wa Nyirantambara aho kuzana Iribagiza ahubwo akagenda akizanira Fabiola. Gusa n'umuntu bita Emile nawe yari yamucunze, abonye azanye Fabiola we na Kamarade bahita basubira inyuma birukanka. Gusa no muri episode ya 35 mwabonye ko bari baje, ariko hanyuma bakaza kubona umuntu bita Rugema na Frank Iribagiza ntibaze kuba bamubona. Ikindi kintu abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba bafitiye amatsiko bakomeje kugenda bibaza nuko bagiye bakabona umuntu bita Iribagiza yafunguwe, ari hanze, ageze kwa Cyusa, ageze ku cyumba cya Cyusa, arakomanze, abaye nk'umukoreye surprise, aho umuntu bita Cyusa yagiraga ngo ni mushiki we Sylvie uri gukomanga. Hanyuma umuntu bita Cyusa asohotse asanga ni urukundo rwe, ni umukunzi we Iribagiza uje kumureba. Guys, iyi ngiyi ni nkaho yabaye surprise kuri Cyusa, aho bahoberanye iminota myinshi cyane, ari byo byaje kuba bishimisha abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba. Gusa mwese ndabizi neza ko mukomeje kugenda mwibaza ngo ese ninde waba wakinguriye Iribagiza? Ko twabonye ko umuntu bita Fabiola we yavugaga ko azafungurira umuntu bita Iribagiza ari uko amezi 9 ashize umuntu bita Isimbi yabyaye. Aho ngaho ninde waba wafunguriye Iribagiza? Mukomeje kwibaza ngo ese ashobora kuba ari Rugema? Guys, nkuko nari nabibabwiye, ngiye kuba nababwira umuntu wafunguriye Iribagiza ni umuntu bita Kanyana.
murabizi neza ko umuntu bita Kanyana yari afite umupango wo kwiba urufunguzo rwa Fabiola, hanyuma akajya gufungurira Iribagiza, kubera ko umuntu bita Kanyana yari yamaze kubona icyumba Iribagiza afungiraniyemo. Gusa abantu bagiye babona Iribagiza yigereye kwa mama Cyusa. Nizere ko rero mwashimira Kanyana nk'abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba kuba yafunguriye Iribagiza mukunda. Mwandike Kanyana hasi muri comment mushiramo udutima twinshi. Yakoze igikorwa cy'ubutwari cyaje kuba gitanga ibyishimo ku bakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba. Ikindi kintu mukomeje kugenda mwibaza cyangwa se ibyifuzo byanyu, mukomeje kugenda mwifuza ko umuntu bita Iribagiza kuba yageze kwa mama Cyusa, kuba yageze kwa Cyusa, yagakwiye kwigumirayo ntasubire muri uriya muryango wa Rugema. Gusa mbere yuko tuza dusubiza ibyo bibazo byose tumaze kuba twababwira, tubamara n'amatsiko y'ibintu byinshi mukomeje kugenda mwibaza kuri filime Inzira y'Umusaraba, mwibaza ngo ese ni iki kigiye kuba cyakurikiraho. Reka mbabwire n'ikindi kintu abantu bakomeje kugenda bambaza. Bakomeje kugenda bambaza ngo ku muntu bita Isimbi akomeje kugenda bura burundu. Umuntu bita Rugema ndetse na Fabiola akaba nta n'umwe wari wahamagara Nyirantambara ngo amubwire ko umukobwa we Isimbi yabuze. Abenshi bakomeje kugenda bambaza ngo niki kiraza gukurikiraho. Guys, ibi ni ibibazo byinshi abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba bafitiye amatsiko, ni ibibazo abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba bakomeje kugenda bibaza. So nimba uri umukunzi wa filime Inzira y'Umusaraba, ndagira ngo uze gukurikira ikiganiro kugeza kirangiye, uze gukurikira akantu ku kandi kugira ngo ube wasobanukirwa n'ibi byose tumaze kuba twakubwira. Gusa murabizi neza ko nkuko ndi kugenda mbibabwira, mugomba gushimira umuntu bita Kanyana, kuko abenshi mwari mukomeje kugenda mwibaza ko umunsi Nyirantambara yaje agasanga Iribagiza gifunze, ahubwo umuntu bita Nyirantambara yarazababaza Iribagiza kurushaho. None umuntu bita Nyirantambara azajya kuza asanga umuntu bita Iribagiza atagifungiranye. Ibi ngibi rero byaje guhita biba byiza. Nimba mwishimye, buri wese yandika hasi muri comment ati congratulation. Gusa ikintu kigiye kuba cyakurikiraho nk'abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, murabizi neza ko umuntu bita Rugema atangiye kuzana ibintu by'umujinya, atangiye kugenda azana ibintu by'uburakari ku muryango wa Cyusa, akomeje kugenda yishuza papa Cyusa bubi na bwiza, amubwira ko zira miliyoni 3 n'igice agomba kuzimuha byanze bikunze. Bose bakomeje kugenda bakanirana, umwe akubita igipfunsi ku kindi n'undi akubita igipfunsi ku kindi. Umwe ati nge nayo naguha, n'undi ati ugomba kuyama. Gusa mukomeje kwibaza ukuntu ibi bintu biraza kugenda. Nanone nk'abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, ngiye kubabwira ukuntu ibintu bigiye kuba byatangira kugenda, nkuko nabibasabye kuza gukurikira ikiganiro kugeza kirangiye. Niba uri umukunzi wa filime Inzira y'Umusaraba, uraza kuba wamaze kuba wamenya byinshi cyane kuri iyi filime Inzira y'Umusaraba. Umuntu bita Kamarade na Emile, murabizi ko bari kugenda bagerageza kureba ko babona Iribagiza. Murabizi neza ko bari inyuma y'igipangu cyo kwa Rugema, bari kugenda bareba mu gipangu, nibaza kubona Iribagiza baraza guhita bamuhamagara, hanyuma bamuhe uriya muti, hanyuma Iribagiza awunywe, atangira kugenda yibuka ibintu byose ahereye ku murongo. Yibuke ko iriya mitungo ari y'ababyeyi be, yibuke ko hariya ba Cyusa baba ari imitungo y'ababyeyi be. Hanyuma umuntu bita Rugema, umuntu bita Iribagiza, hanyuma atangire gutanga ikirego mu rukiko, hanyuma abibwire na mama Cyusa ndetse n'umuryango wa Cyusa wose, baze kumenya ko iriya mitungo yose atari iya Rugema. Baraza gufasha Iribagiza gutanga ikirego mu rukiko, hanyuma Iribagiza aburane, asubizwe imitungo ye, hanyuma umuntu bita Rugema we afungwe. Guys, amaherezo nk'abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, muraza kubona umuntu bita Rugema afunzwe, ari amafaranga ari kwaka umuryango wa ba Cyusa ntayabonye, ndetse n'iriya mitungo yose ari amazu yose afite
naho Frank yagiye yubaka amahoteli hose, biraza kurangira umuntu bita Frank na Rugema bose batawe muri yombi bafunzwe, ahubwo umuntu bita Cyusa, mama Cyusa ndetse na papa Cyusa, iriya mitungo ya Iribagiza nibo baraza gusigara bayihagarariye bari kuyimanaginga, kubera ko aribo baraza gufasha Iribagiza kuyiburana kugira ngo ayigaruze. Guys, umuntu bita Rugema ndetse na Nyirantambara twongeyeho na Frank baraza kuryozwa ibintu bakoze. Mwese murabizi ko filime Inzira y'Umusaraba izingiro ryayo nkuko nagiye mbibabwira nura muti Kamarade na Emile bafite. Rero igihe muraza kubona umuntu bita Kamarade na Emile bamaze kubona Iribagiza na Cyusa bakabona Kamarade na Emile bakaba uramuti, Iribagiza akamaza kunywa agatangira kugenda yibuka ibintu byose ahereye ku murongo, agatangira kwibuka ibijyanye n'ababyeyi be, agatangira kwibuka ko Rugema atari papa we, agatangira kwibuka ko Rugema ari we wishe ababyeyi be, akamenya ko iriya mitungo yose Rugema atunze ndetse niyo yagurishije Frank ari imitungo y'ababyeyi be. Ibintu biratangira kuba byaba induru, umuntu bita Iribagiza atangira kugenda yihinduka Rugema avuga ati wowe uraza kugaragaza ababyeyi banjye ahantu wabashize, uraza kugaragaza umuntu wagushize muri iyi mitungo y'ababyeyi banjye. Guys, rero murabyumva ko ikibazo cya mbere mwari mufitiye amatsiko nk'abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, amatsiko yanyu atangiye kugenda agabanyuka. Guys, rero nk'abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, abantu bishimiye ko umuntu bita Iribagiza ndetse na Kamarade babonana, hanyuma Iribagiza akabona umuti akawunywa. Mwandika hasi muri komenti, mwandika ati congratulation mushiramo udutima twinshi, mwandika ati Iribagiza na Kamarade courage, mwandika ati Iribagiza congratulation. Guys, nizere ko ibyo byose muragenda mubikora, hanyuma nk'abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba mugeze ku uyu munota mukidukurikiye, bigaragare ko mukunda filime Inzira y'Umusaraba. Rero reka tubasabe akantu gato mbere yuko dukomeza ngo tubasubize ibibazo byose mukomeje kugenda mwibaza kuri filime Inzira y'Umusaraba. Ndagira ngo buri wese arebe munsi y'iyi video gato, reba munsi y'iyi video gato urebe ko wamaze gukora subscribe. Nimba ari bwo bwa mbere ubonye YouTube channel yitwa Big Bless TV, reba aho munsi y'iyi video gato ku ruhande rw'iburyo urebe ahantu handitse subscribe mu ibara ry'umukara. Guys, ukande kukazogera, ukande kuri all notification kugira ngo ujye ubana natwe muri show z'ubwenge za buri munsi. Reba no ku ruhande rw'iburyo akantu kakaganza karebye hejuru, ukandeho uraba ukanze like. Guys, aho ngaho uraba udusupportinze. Murabizi ko subscribe yo ikorwa rimwe, nimba waramaze gukora subscribe, waramaze gukandaho, warasoje, nta nundi munsi uzongera kubikora. Warakoze cyane, tugushimira ko uri umuntu w'intwari. Gusa ikintu bita like cyo nizere ko buri munsi mujye mukanda like yo ikorwa buri munsi. Ikindi kintu twabisabira mbere yuko dukomeza na show yacu y'ubwenge, turagira ngo tubasabe buri wese asharinge iyi video nibura ku nshuti ze 5 zikunda filime Inzira y'Umusaraba, ndetse no mu magroupe ya WhatsApp y'abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba no ku zindi social media zigiye zitandukanye. Ubundi dukomeze dupromoting filime yacu Inzira y'Umusaraba ikomeze kugenda ibubukombe, ikomeze kugenda yandika izina. So filime Inzira y'Umusaraba rero icyo ni kimwe mu bibazo abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba bari bakomeje kwibaza. Ese guys, urumva umuntu bita mama Cyusa igitekerezo yari afite cyo gusuzugura Rugema kugira ngo bamwereke ko bafite amafaranga muri miliyoni 3 n'igice ari kubaka, mama Cyusa we yari kuvaka arahita amuha 5. Guys, icyo gitekerezo cya mama Cyusa muragishigikiye cyangwa mushigikiye icya papa Cyusa uri kuvuga ko nta masezerano afitanye na Rugema, ko nta nishana agomba kumuha? Ese mushigikiye igitekerezo cya papa Cyusa cyangwa mushigikiye icya mama Cyusa? Ngira ngo Cyusa we murabizi ko Iribagiza yari agifungiranye. Cyusa we murabizi ko yavugaga ko
adashobora kuva muri iriya nzu keretse bamanje bamwereka iribagiza, akavuga ko azavamo bamaze kumwereka iribagiza. Murabizi neza ko muri iyi minsi umuntu bita Mama Cyusa ndetse na Cyusa bose bari bahuje umugambi wo kuvuga ngo baraza gukora iperereza, baraza gushakisha bamenye neza ahantu iribagiza yabavuka, kuko barebye ibintu Rugema ndetse na Fabiola bari gukorera iribagiza, babona ko iribagiza bariyatera ababyeyi be. Gusa none bigiye kuba byahurirana nuko umuntu bita iribagiza agiye kubona umuti koko agatangira kugenda yibuka ko bariyatera ababyeyi be. Guys, ibi ngibi ni bimwe mu bintu abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, gusa abantu bari bamaze igihe bababazwa no kubona umuntu bita iribagiza agirira impuhwe ababyeyi be, agirira impuhwe umuntu bita Nyirantambara, avuga ati mama wanjye, amwubaha cyane, amukunda cyane, ariko umuntu bita Nyirantambara we nta rukundo na ruke afitiye umuntu bita iribagiza. Abantu bababazwaga n'ibi bintu bo kubona umuntu bita iribagiza ahangayikiye umuntu utari mama we, umuntu utari umubyeyi we. Namwe ndashaka kubabona, abantu babonaga uburyo iribagiza yubaha umuntu bita Rugema koko nk'aho ari papa we bya nyabyo. Murabizi ubundi iribagiza kugira abe kuriya umuntu bita Rugema akimara kwica ababyeyi be, n'ubundi hari imiti iribagiza yahawe yo kugira ngo ubwonko bwe bureke gukora neza, ahubwo atangire kwita Rugema na Nyirantambara ko aribo ababyeyi be, yibagirwe ko ababyeyi be Rugema yabishe. Guys, ibi ngibi ni bimwe mu bintu byari bibazaga abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, ababona ko iki ari cyo gihe cyari kigeze kugira ngo iribagiza abe yamenya ababyeyi be bya nyabyo, amenye ko Rugema atari papa we, amenye ko Nyirantambara atari mama we. So ndashaka kubabona mwigaragaza hasi muri comment muvuga ko mudushigikiye, muvuga ko mushigikiye umuntu bita Camarade na Emile, k'iki kintu iki gikorwa cy'ubutwari bakomeje gukora mugomba kugenda mukibashimira. Guys, so rero ndagira ngo musabe wowe ugeze kuri uyu munota ukidukurikiye, nkwifuriza umwaka musha muhire wa 2025. So happy new year 2025. So nta twagenda tutagarutse no kuri diro ya Isimbi wabuze muri iyi minsi. Murabizi ko Isimbi yabuze burundu, aho abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba bamwe bagiye bakomeje kugenda baduha ibitekerezo kugira ngo ubukwe bwa Cyusa na iribagiza bube ku neza. Bagenda bavuga ko Isimbi yakagiye akabura burundu, cyangwa se inda ye ikavamo, cyangwa se inda ye nibura bagasanga atari ya Cyusa. Guys, ibi ni bimwe mu bitekerezo abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba bakomeje kugenda baduha, ariko nawe nk'umukunzi wa filime Inzira y'Umusaraba ndagira ngo uduhe igitekerezo cyawe kuri shuwa ku kijyanye na Isimbi. Buri wese aragenda tubwira icyo avuga ku bijyanye na Isimbi, ari ukuba yabura burundu, cyangwa se ari ukuba inda ye yavamo, cyangwa se ari ukuba bapima inda ye bagasanga atari ya Cyusa. Mo kimwe uraza kuba watubwira uruhande wowe ubogamiyemo kugira ngo tugende tumenya ibitekerezo abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba bafite. Gusa ibyo byose mbabwiye ni bimwe mu bakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba bakomeje kugenda batugezaho. Muraza kuba mwahitamo kimwe gikwiriye kiri appropriate. So nk'abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba rero murabibona ko umuntu bita iribagiza namaze kubona umuti ari rwo rufunguzo rwo kugira ngo ubukwe bwe na Cyusa bube ku neza. Ababona ko bitewe urukundo Cyusa akunda iribagiza, bitewe urukundo iribagiza akunda Cyusa, ababona ko nta giteze kubatandukanya, ababona ko bari abantu na iriya couple nta kintu cyatandukanya, namwe ndashaka kubabona. Murabizi ko iriya couple niyo ya mbere idushimisha. Murabizi ko umuntu bita Cyusa nta mutima mubagira, murabizi ko umuntu bita iribagiza nta mutima mubagira, murabizi bose ni abantu b'intwari cyane muri filime yacu
inzira y'umusaraba. So guys, umuntu bita Rugema rero murabizi ko nyuma y'uko iribagiza araza kuba yamaze kubona umuti. Murabizi ko ikirakurikiraho umuntu bita Rugema baraza guhita bamujyana mu rukiko, hanyuma atangire kubazwa ibibazo, atangire kubazwa aho ababyeyi ba iribagiza bagiye. Murumva ko ari ibintu biraza kuba bikomereye Rugema cyane cyane, aho araza guhita atabwa muri yombi, aho umuntu bita Frank nawe araza guhita afatwa, hanyuma umuntu bita iribagiza agasubizwa imitungo y'ababyeyi be Rugema yishe. Ese guys, murabona umuntu bita iribagiza na Cyusa bataraza guhita baba bakire? Guys, tubwire uko byumva umunsi uraba wamaze kubona iribagiza hariya ba mama Cyusa baba basanze ari mu mitungo ya iribagiza, basanze iribagiza nta kintu na kimwe apfana na Rugema, abantu baraza guserebura. Ndagira ngo mbabone mutangiye muserebure aho hasi muri comment, muzamure ibyishimo byanyu mubigaragaze tubibone. Guys, umuntu bita Nyirantambara ndetse na Fabiola, murabona bo igisebo kitarabica. Murabona igihe imitungo yose baraba bamaze kuyamburwa, imaze kumenyekana ko ari ababyeyi ba iribagiza. Murabona umuntu Nyirantambara na Fabiola barajahe? Ese buriya bugome bwa Fabiola noneho buraza kuba bwagabanyuka? Guys, amatsiko ni menshi cyane ku bakunzi ba filime Inzira y'umusaraba, bakomeje kwibaza ikiraza kuba cyaba. Gusa nuko umuntu bita Isimbi yabuze, buriya bwirasi bwe nabwo mwari mukeneye kububona igihe bari baraba bageze mu bukene, imitungo yose imaze kugaragara kariya iribagiza bamaze kuba bayamburwa. Ese murabona Cyusa azagira ibyishimo bingana iki umunsi azamaze kumenya ko biriya byose Rugema yiratana atari ibye, ahubwo ari iby'ababyeyi ba iribagiza? Murabona bizagenda biteye umunsi mama Cyusa ko ahora akanira kubita agatoki ku kandi ko byanze bikunze azamenya ababyeyi ba iribagiza ba nyabo. Umunsi azaba yamaze kumenya ko Rugema ntacyo apfana na iribagiza, nta naho bahuriye, ahubwo umuntu bita Rugema yakoze ibyaha byo kwica ababyeyi ba iribagiza. Murabona byo bizagenda bite? Guys, rero ubu ngubu nk'abakunzi ba filime Inzira y'umusaraba, ibyo ni bimwe mu bintu bakomeje kugenda bagirira amatsiko, twavuga ko ari menshi cyane. Ari nayo mpamvu musaba gukora subscribe anga kuri Big Bless TV kugira ngo ujye ubana natwe muri show z'ubwenge za buri munsi tugenda tukugezaho. So nimba waramaze gukora subscribe anga kuri Big Bless TV, wariteganyirije twe ntago nta na rimwe tuzigera twemera ko wicwa n'irungu.